arahantu twigeze kujya ahantu hamwe gutya hafi ya Kigali hatari kure rwose y'umujyi ahantu udashobora gutegesha ibihumbi bibiri tujyana n'umuntu w'umuhanuzi ariko akaba nta muntu wari ubizi ko ari umuhanuzi nyirumva abantu bose ntabwo bahita babimenya turi muri dote gusaba no gukwa ajya mu mwuka arahanura ati ibi biryo biraroze no umwanya wo kwiyakira ukabona umuntu umwe aravuze ati se ngiye kurya uburozi kandi babihanuye kandi uko uwiteka avuze Edeni rimeze nka telefone none Edeni rimeze nka telefone baramubwiye ati ngiye iki Edeni ni nziza nini yawe Edeni yari iwe ariko ubyo urya bino ibindi bireke buriya ni nka telefone irimo ibibi n'ibyiza ariko uhitemo ibyiza ureke ibibi n'abagiga amatwi babyumve umuyobozi yakoze icyaha none Imana imugutumyeho ugende umwihanishe abantu benshi bajya bagira amayerekwa bajya babura ubwenge bakagira ngo kuba yakoze icyaha byamwambuye kuba umuyobozi uzitegereze iyo umuntu ahantu ubuhanuzi bugasohora abashaka yuko bamuha amafaranga bagenda bamukomera amashyi mu nzira n'ubundi uhanuye bya bindi biremera ariko umva akantu ngiye kukubwira n'abantu bose bagatega amatwi bakumva nta muhanuzi n'umwe ujya ufata avangiwe nta muhanuzi n'umwe subiremo n'umwe wabayeho mu mateka utaravangiwe kuvangirwa ni ukuvuga ngo ufite ibintu bizima wabonye satani akaza akajugunyamo ibindi urumva ugiye mu bukwe uravuze uti urahanuye uti ibyo kurya biraroze bishobora kuba ari byo cyangwa atari byo ariko niho ni uko biri kose uko bugezemo hari aho waca mu gikari ukavugana na bene urugo wabibonye wamwerekwa ukabwira inyungu y'uguti nari musenga mbona ibiryo birimo uburozi noneho uwo gatanga ubutumwa bwawe ntajya umenya ko wanabutanze ukabwira uwo bireba ukigendera bo bagafata icyemezo bakajija bagaca urubanza rw'uko baza kwitwara niba bemera ubwo buhanuzi bwawe cyangwa niba batabwemera ariko guhagarara mu iteraniro ukavuga ngo ibyo biraroze ugusara niho gusara turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo aho muherereye hose amahoro y'Imana abane namwe ndagusabye niba ari ubwa mbere ufunguye iki kiganiro ukaba utarakora subscribe niba ugiye kuyikora ndetse usangize iki kiganiro n'abandi Imana iraguha umugisha tugize amahirwe yo kubona umushumba nibaza ko abenshi mukunda ariko sinibaza ko hari abandusha muramubona imbere ya sikirini zanyu arabanza musuhuze akubwire n'abamubona bwa mbere bamumenye murakoze cyane kuba abambonye ari ubwa mbere amazina yitwa Emmanuel wambaje ubundi ivugabutumwa ryo nkora cy'Imana yampamagariye abenshi rero tuzanye ivugabutumwa kuri TV channel nyinshi bampari ariko nge kahari kari ubwa mbere kuri channel yacu tugiye kuganira ijambo ry'Imana nibwo buryo busigaye kubona uko wogera ku bantu biragoye ariko Imana yashimye yuko tuganira dukoresheje inzira ya social media murakoze cyane Imana ibahe umugisha amen pastor uravuze uti nibwo buryo busigaye hari igihe ikoranabuhanga ryaje wenda tuvuge n'urugero njye kukubaza nk'umushumba urabona bibiliya umuntu ayitwara muri telefone ariko biza bwa mbere abantu babaye nk'ababyamagana ubona ko nyine wabona umuntu yabona uri kwisomera muri telefone ntabyumve bya satani n'iki ubundi mu by'ukuri ikoranabuhanga ni ivugabutumwa pasta wabihuza gute urakugize neza cyane nyine ikibazo ni ikibazo cy'imyumvire kubera yuko Yesu yakoreshaga ikoranabuhanga naguha urugero yajyaga ajya mu nyanja kwigisha ahagaze mu nyanja abantu bajya bagira ngo mu nyanja kuhagarara ni ukuhagarara gusa tekinoloji igaragaza ko iyo uhagaze mu nyanja ntushaka kuza ibintu bigerageze ijwi ryawe ryumvikana cyane iyo uhagaze mu mazi ubwira abantu bo ku musozi bakumva kuruta ko waba uhagaze ku musozi gusa ijwi ryo mu nyanja rizihuta cyane Yesu yajyaga mu bwato agahagarara mu bwato akabwiriza ahagaze mu bwato kugira ngo abwire abantu bo ku musozi bakamwumva kuko amazi yihutisha ijwi iyo ni ikoranabuhanga Yesu yajyaga ajya ku musozi ngo aterure umusozi Mateyo 5 ngo ageze hejuru yawo ku mpinga aravuga yabikoraga agira ngo ijwi rye rize kubasha kumvikana mu bantu bari hasi
biraro ni mu gihe cyabo nibwo buryo bakoreshaga ikorana buhanga ryamye bibaho urebye bibiliya dusoma yagiye bikunyanyiko zikabikwa n'izi bazibikaga hehe ni gute mufata inyandiko ya Yeremiya kwihuza na Yesaya abantu bibiliya ntago abantu bicaye ngo bandikire hamwe ntago abantu bicaye mu cyumba ngo bavugane ntibanaziranye uzuye abantu bose bafite inyandiko muri bibiliya ukabahamagara ngo baze ukabaza ko baziranye ntibaziranye bivuze ko habaye ikoranabuhanga itumiza inyandiko zibikwa bibiliya yasobanuwe mu ndimi nyinshi ubwo se inzo nini zavuye kwandi nshatse kuvuga ko ikoranabuhanga ubutumwa ntibuhinduka ariko uburyo tubutangamo bwo burahinduka ubutumwa bwo nibwo ariko uburyo tubutangamo nibwo buhinduka nkubwo ko ubutumwa mucyo nakubwira kimwe cyo ubutumwa ubwo wasoma muri bibiliya y'impapuro nubwo wasoma kuri telefone kuri computer ni bumwe ariko ibikoresho akoresheje nibyo byahindutse ariko message content ni imwe ariko no imyumvire yacu ikituma bigorana mu ma telefone no ma computer ntabwo computer telefone harimo n'abandi bacuruza ibindi bintu banyuzamo ibindi bintu byabo bitari bibiriye noneho rero umuntu akavuga ati telefone bamwe bibi ariko rero tubanze turebe ko nubwo bamwe bibi ariko harimo n'ibyiza ahubwo umuntu uhitamo kumenya ngo ndareba bamwe ibiki kuko no muri Edeni harimo ibiribwa n'ibitaribwa Edeni rimeze nka telefone none Edeni rimeze nka telefone mwana amubwiye ati ngiki Edeni ni nziza nini yawe Edeni yari iwe ariko ubyo urya bino ibindi bireke buriya ni nka telefone irimo ibibi n'ibyiza ariko uhitemo ibyiza ureke ibibi nshyize imbere yawe ubugingo n'urupfu uhitemo ubugingo uri kurupfu muri make rero ntabwo telefone aricyo kibazo kibazo ni wowe uyikoresha kandi roho wibuke ko telefone tujye nk'indege indege kubona indege y'umukirisi turimo abarokore ntayo wapfa kubona niyo zishokwa zihari ariko iyo ugiyemo abantu bose niba bagiye ahantu hamwe ntibagenda bafite n'imitima imwe ariko imana ndakubwiye ati nkurije indege ndagutera uragiye ariko ntabwo igenda ngo ifate indege yawe uyigiyemo wenyine ugereyo wenyine hageramo n'abagome hageramo n'abinabeza ibyo rero ni kimwe na telefone rero uvuga gutuma ari cyoca kuri telefone cyoca kuri computer cyoca muri social media hakaba harimo ibi by'abandi bari abikerekana kuri mukuru nyine ni uko umenya ibiti biriga n'ibitaribwa nicyo nabashaka kukubwira ariko nta kibazo kiri mu gito ikibazo gihari cyaba cyaraye muri Edeni aho bashyizemo igiti kitajya kiribwa kandi yarangije kiriye ni uretse kurya ibiti bitaribwa rero naho ubundi nta kibazo kiri mu butumwa none spasa ikindi kibazo wenda tuvuge nk'umuntu wayisomye akayijyana wenda kuri ku ruhimbi imbere kuri aritari akaba ariho ayikoreshereza cyangwa se mashine akayikoreshereza hariya byo nk'umushumba ubivuga iki ya nyine biterwa na sosiyete mwibuke ko ikoranabuhanga kuri telefone zije vuba nibwo twaziharaye nibwo tukizibona ariko abazikoze n'abakoze amakompiyuta bo mumaze imyaka n'imyaka babifite ubwo rero ngewe nzi abantu benshi cyane yigisha agafata computer bibiliya yo muri iPad yo muri computer kuko gusoma niho bimworoheye urumva rero kuvuga ngo ibyo ntabwo biri mu mwuka byategwa na sosiyete arimo ko sosiyete zacu nyine niko ziri kubitekereza ariko bibiliya ikintu cyiza yavuze Pawulo yaravuze ngo uramutse ugiye kurya inyama wajya kuzirya noneho ugasanga ziragusha mwene so wazirekera kugira ngo utagusha abandi ni ukuvuga ngo ndamutse ndi bukoreshe computer akaraho uwo bigusha nabirekera uwo ariko sinabirekera ko ari ikibazo uri kubyumva ariko ngiye muri sosiyete nakoresha telefone nkayigishirizamo ntigusha abo bantu nayikoresha ariko menye yuko bo biza kuba ikibazo mbabwiye nti usomeje muri Imana ndakoresha telefone gusa bavuga bati nta mana iri muri telefone nta n'umuntu w'Imana kubera ko ntashinzwe kugusha abantu nshinzwe kubakomeza nkwiye kumenya ngo iyi sosiye niyo mpamvu ugiye kuvuga ubutumwa ugomba kwibaza ibibazo bitatu niba ngiye kubwira iyo ni bande niyo umenya uko uza kwambara uko uza kwitwara ni bande iyo ni bande wenda ni ababyeyi ni abana ni abantu bari muri gereza ni abazungu ni abirabura ugomba kubanza ukiga aba bantu mbwiriza mbere yo kubabwiriza ni ibiki bakomeretsa ni ibiki narya bikabagora
ni biki nawe ukamara ikaba ikibazo ugahita rero ugomba kumenya ko ubutumwa bwiza ubwo nibwo ariko igikoresho ubujyanama kigomba kuri iyo sosiyete kitaza kwigusha niyo mpamvu telefoni nayikoresha aho bitagusha ariko kuri njye ntacyo ngeze byangusha kufata ku bitu yanjye kariyo nkoresha mu rusengero nta kibazo mfite ariko uwo cyatera ikibazo sinayikoresha nayireka nareka inyama kuko atari mbi kuri njye aho kuko hari undi byabera ikibazo nkazerekeye pasiti icyo ni icya mbere umuntu agiye kuvuga ubutumwa agomba gutekereza icya kabiri rero ni bande icya kabiri ndababwira iki kumenya ngo ni bande byonyine kumenya ari bande kuba n'urubyiruko n'abana bo ku cyumweru n'abapfakazi n'impunzi ngiye mu kigo cy'impunzi urumva kumenya ngo ni bande biraza kumenya ndabashyira iki ndababwira iki noneho rero iyo ngeze ku cya kabiri mpita ntegura content inyigisho isubiza ikibazo bafite nibwira imana nti mana ngiye kujya mu nkambi aba bantu bakeneye ubutumwa bavuga ngo iki ngiye muri gereza aba bantu bakeneye ubutumwa bumeze gute ngiye mu bantu b'abazungu ibibazo bijyanye n'imibereho ikibazo isi yabikemuye y'amashimwe yacu ntakora iwabo none ndagenda mvane bwa y'amashimwe yahuvuka ariyo njyanayo cyangwa aba bantu bakeneye imana ariko ni nyibabwira mu biryo no mu muceri no mu myambaro ibyo nibyo barabona ko atari imvuzanye kuko iyo igihugu cyabahaye ibyo ni kubabwira ayo mashimwe ntagakoranye si uko atari amashimwe hari amashimwe wajyana ahantu abantu bakabafasha hari nayo washima bakabona uri kubatesha igihe niyo mpamvu rero kumenya ngo ni bande bituma amenya icyo nza kubabwira bituma amenya indirimbo nza kuririmba icya gatatu maze kumenya ni bande ndababwira iki noneho rero ikibazo ndakoresha ubuhe buryo ni ibihe bikoresho ntibikoreshe ndakoresha ubuhe buryo bagezeho bwa butumwa nabamenye ikimabwira ndagifite ariko nkeneye kumenya ngo bateye bate ndi bwitware gute imbere yabo ko nshobora cya gatatu gishobora kwangiza ibintu byose mfite ubutumwa nibwo ariko bitewe n'uko ntigeze ndekereza ngo aba bantu ngewe ndi bwitware nde kugira ngo bataza kubona ko ndi ari inkomyi y'ubutumwa niyo mpamvu rero kamwe nk'urugero uzi ko kuruwa ruje ni umuryango ufasha imbabare bita ku mbabare bakora ikimenyetso cy'umusaraba kuruwa ruje ni ikimenyetso cya kuruwa ruje si umusaraba ariko none kandi ntibarobanura aho bajya gukoresha icyo kimenyetso bageze mu bihugu bitemera umusaraba kandi bibaho umusaraba ntushobora kuba wakandagiza bashatse rero ikindi kimenyetso kindi bakoresha kibaranga ariko kitazira iyo ngiyi iwabo urumva kuko iki kibazo bafite si ikirango si ikibaranga intego bafite ni ukwita ku mbabare kandi zibayo noneho nibajyana umusaraba ibaho niba zaba kizitayeho barashaka ikindi kintu baza gukora cyerekana logo yabo ibagaragaza urimo wumva rero umubwira ko ari ubutumwa bwiza niko bumeze ubutumwa bwiza ntibuhinduka ariko uburyo ndi bubujyane abo mubwira n'uko ndi bwitware nibwo nibyo nza gutekerezaho mpamvu rero imana nk'umuntu ubwenge kanguhe nk'urugero rworoshye tujye kwa natani kandi muri bibiliya n'ubu muzi washyiriye dawidi ubutumwa dawidi yari yakoze icyaha akagikora nk'umuyobozi n'abandi ga amatwi babyumve umuyobozi yakoze icyaha none imana imugutumyeho ugende umwihanishe abantu benshi bajya bagira amayerekwa bajya babura ubwenge bakagira ngo kuba yakoze icyaha byamwambuye kuba umuyobozi afite abahagarariye ariko afite n'icyaha ibintu byo ni bibiri nawe imana imugutumyeho none ugatekereza ko ugiye kumusuzugura witwaza ko weretswe ibye cyangwa se ko ugiye ibyo mwavuga ngo ugiye kubijyana hanze kandi uzi neza ko ari ukubaho kandi biri kugira ngo bakubaho bubaho dawidi icyo yakoze natani icyo yakoze bakizi yarabanje yicara mbonye ubutumwa bwa dawidi yakoze icyaha akunda umwami ahagarariye rubanda kandi ntabwo aravuyeho icyaha cye ntabwo arakora aravuyeho none imana iramukunda ikeneye ko yihana dawidi uzi ukuntu yabigenje yasabye icyo bita apoyintimenti yandevu nk'abandi bantu bafite urubanza bafite ikintu bagiye gusaba umuyobozi nyakubahwa umuyobozi mwampa akanya nkababona atuzaze dawidi abanza gusaba umwanya ariko yaza kuba umuhanuzi wa none ndabivuga yabimpaye kandi nibyo niyerekwa kajya mu binyamakuru gusakuza ngo yabonye ibyo yeretswe kuri dawidi kubyerekwa nibyo ariko se imana yagutumye kubimushyira gute
yasebutse Dawidi kari umuyobozi kari umwami nimambwira abantu bose Imana igitumaga bajye bagira ubwenge ubutumwa bubonye uko hakuri ubwande urabushyira nde urumushyira gute umuvugira Natani agezeyo yanahise namubwira ngo wakoze ibyaha rekara yavuze kaje ko azane yabaye umwavoka kaje kuburanira umuntu wari yagatambo ntabwo yigeze avuga ko ati nyakubaho ikintu kinzanye ni umuturanyi wanjye yari afite agatama kamwe konyine nta kandi yagiraga kari kameze nk'umwana kakameze mbese ati ni kamwe yagiraga none ikibazo ufite Natani avuga ati umuturanyi w'umukire yageze abashyitsi mu mugendere kandi afite ubushyo kugira ngo afate mu ntama ze afata agatama k'umukene arakarya none ngiye ngo nyakubaha urwo rubanza niko nzanye hano Dawidi yahise avuga ngo wapfe Dawidi yahise aca urubanza ati uwo akwiye gupfa nta kintu kimukwiye Natani ati ntagapfe ati kuki adapfa ati nyakubaha uhoraho umwami ati ni wowe ati njyewe ati nari intama y'umuturage abona kuvuga icyo cyacyaha urimo wumva niba mbwira abantu bose badoteze amatwi ugomba kumenya ngo ubutumwa bubonye urabushyira nde uramushyira gute Dawidi yari yihariye kuko yaciye ahantu hace ariko yaza kuvugira ku musozi ntabwo ugira ku ntego abahanuzi bantega amatwi banyumve babimenye bamenye ko ubutumwa nibwo ariko butangute ubwo rero niba mvuga ngo ubutumwa kuri telefone nibyo urajya kwigisha kuri telefone imbere yandi kuki ushaka kugusha abantu nubwo atari ikigusha ariko abantu niba biza kubakomeretsa ubijyanye iki numva nagusubije rero ego none se pastor buriya uriya mugabo washyiriye Dawidi ubutumwa utubwiye inzira yanyuzemo buriya iyo anyura mu yindi nzira itari yo yashobora no gupfa Imana ikabyemera ubutumwa butaragerayo biriya avuga ngo kuko ubwoko bwanjye bupfuye buzize kubura ubwenge ni ukuvuga ngo iyo Dawidi iyo Natani agarara nk'abahanuzi ba none akajya kuri YouTube akavuga ibyaha bya Natani bya Dawidi yari gupfata nabugejejeyo kandi ibyo avuga ari byo Imana ntibigire icyo biyitwara yubuze ubwenge se yavuga ngo ubuze ubwenge ndakuretse ubwoko bwanjye bupfuye buzize kutamenya ubwo mubuze ubwenge ndabaretse mbese Imana nyine yaduhaye ubwenge ntabwo turi inyamaswa turi n'amatungo ariyo umuntu w'umunyamwuka agaragaza ko atari umuntu ubuze ubwenge ngo dutekereze gukora ko yeretswe ibintu by'abandi ubwo nta bwenge agira kagiye kujugunya mu nzira no mu muhanda ugasanga rero ubwo ubwenge ntazakomeza Imana izongera kumutuma azapfa kare kandi Imana ishaka undi muntu ikoresha Imana ikeneye umuntu ubutumwa niyo bufite ubujyana mu bwenge kugira ngo bugere kuri nyiramukana bwakire neza kuko ntabwo ikigenderewe si ukukwemera kufite ubutumwa wahawe n'Imana ariko ikigenderewe ni uko ubutumwa bwiza kuri nyirabwo bukagira icyo bumuhinduraho twebwe dufite abantu mpamvu ubona abantu bangira ibintu by'Imana bakabitukura Pastor unyibukije hari ahantu tugeze kujya ahantu hamwe gutya hafi ya Kigali hatari kure rwose y'umujyi ahantu udashobora gutegesha ibihumbi bibiri tujyana n'umuntu w'umuhanuzi ariko akaba nta muntu wari ubizi ko ari umuhanuzi nyirumva abantu bose ntabwo bahita babimenya turi muri dote gusaba no gukwa ajya mu mwuka arantura ati ibi biryo biraroze no umwanya wo kwiyakira ukabona umuntu umwe aravuze ati se njye kurya uburozi kandi babihanuye kandi uko uwiteka avuze none hanyuma birarangira abagabo bamwe baravuga bati rero Imana yatuzanye aha niba yemeye ko twicwa n'ubu burozi turapfa kuko urumva byasaga n'ikimwaro barabirya ntibigeze banarwara nta muntu wigeze arwara ariko nyuma ya mbere naje gukurikirana amakuru nsanga hari ahandi hantu yagiye mu rusengero arahanura aravuga ati abapagani ba mbere ni abantu mwicaraho ku ruhimbi noneho ngo umuntu umwe aramubwira ati rero ibingibi niba ari nabyo ariko uzabizira kandi wizize mugani bitewe no kubura ubwenge bishobora kukwica kandi Imana ko ifite se abandi benshi yanatuma urumva ugiye mu bukwe uravuze uti urahanuye ibyo kurya biraroze bishobora kuba ari byo cyangwa atari byo ariko niho ni uko biri kose uko bugezemo hari aho waca mu gikari ukavugana na bene urugo wabibonye wamwerekwa ukabwira inyungu y'ubuti nari musenga mbona ibiryo birimo uburozi noneho uwo gatanga ubutumwa bwawe
ntaje umenya ko ana butanzuka bibiriho birebe ukigendera bo bagafata icyemezo bakajija bagacurubanza uko baza kwitwara niba bemera ubwo buhanuzi bwabo cyane batabwemera ariko guhagarara mu iteraniro ukavuga ngo ibyo biraroze ugusara yene ho gusara n'aho niba uvuze ati abantu wese muri aha n'abanyabyaha wibuke ko mu rusengero harimo abantu baje kwishakira Imana baje gukira ibyaha none uvuze ko abantu bari mu rusengero n'abanyabyaha ubwo bituma rero umuntu ayoberwa se ko nabonaga ari abantu b'Imana mu byukuri icyo nshatse kuvuga ni iki abanyabyaha bashokwa ari umunyabyaha bashokwa ina benshi ariko iyo Imana ikubwira ibyo ngibyo yagombye kuba yakweretse umuntu n'icyaha cye ku buryo uvuga uti hari abantu barindwi mbonye ukaza kubahamagara ko buti akira Imana abanyeretseho abantu kibazo bafite rero ashango bamwemere abivugire ku musozi bamuhaye amafaranga bemere ko ari umuntu w'Imana kandi uzitegereze umuntu ibihanuzi bugasohora abashaka yuko bamuha amafaranga bagenda bamukomera amashyi mu nzira n'undi uhanuye bya bindi biremera ariko umva kandi byo kubwira n'abantu bose bagatega amatwi bakumva nta muhanuzi n'umwe ugifata avangiwe nta muhanuzi n'umwe subiremo n'umwe wabayeho mu mateka utaravangiwe kuvangiwe no kuvuga ngo ufite ibintu bizima wabonye satana akaza akajunyamo ibindi kubera ko kuvangirwa gushoboka umuntu yagombye guteganya ko nabyo bishobora kubaho akajya agisha inama akagira n'ubwenge ni ukuvuga ngo ushobora guhandura ibintu bigasohora kandi ari byo ukategereza ko n'ejo ari kuzongera wazamura ibindi bikaba ari ibinyoma noneho kuko hari abantu ba mbere wahanuriye bigashoboka bakagira ngo ubwo nk'ubwo ibyo uhanura nta binyoma bibamo abahanuzi bose banteze amatwi babyumve nta muhanuzi ufata avangiwe nushaka ngiye mbwire abahanuzi abo wemera mbwira kubwire mose hari umuntu umuntu ashobora guhanura mose muri bibiri si umuhanuzi ukomeye uzi impamvu atageze mu gihugu yavangiriwe ku rutare imana imbwira ati kubita urutare uve mu amazi aravuga ati nabasha kubakurira amazi mu rutare imana imbwira ati ntabwo uzajyayo ubwo ni ukuvangirwa kubera umuntu ibindi byose byaremeraga inkoni ikemera byose bikemera ariko ntawe nabonye uyavangiriwe aho ngaho kandi ari umuntu ubana n'imana imyaka mirongo ine iminsi mirongo ine mu masengesho none abo ngubu nibo batavangirwa abahanuzi abo mvuga bavangirwa ni abajya bahanura ibintu bizima bigasohora birinde kuko satani yamaze kumenya ko ari wowe uhanura bigasohora ni wowe aha ivangirwa reka nkubwire undi yego Samweli muri bibiliya wasenye Samweli muri bibiliya wahawe kujya gusengera ushaka umwami kwa Yesayi Samweli nk'umuzi wawundi bakwisanga mu isezerano ni harara bagiye gusengera Imana mbwiye ngo mu rugo rwo Kayisayi harimo umwami ngarebye abana bazanye abahungu Isayi yazanye aravuga ati nk'uko Uwiteka adatoranyije uyu Eliyabu ngo yari mwiza cyane agaragara Imana mbwiye ati kuvangirwa nahamugaye ko nge sindeba inyuma mwebwe mureba inyuma yo kugendera mu mutima yavangiwe nk'icuro zirindwi umunsi umwe avangiwe ku mwana wa mbere abana bose ko bakabazanye bose yajya gusuka amavuta ati ndanze Imana iramubwira ati aravuga ati vangiwe nte kumva Imana igikoresha ntabona Imana ufite ati karahari kitwa Dawidi bajya kukazana iryo si ivangiro ryabaye ku musozi ku manywa yatumiye abantu bakabuhagira baje bakarabye bagiye kubasiga amavuta iryo si ivangiro mbo Yesaya uko yavangiwe agura kuzi akaba ngakamunyamirimo yanduye kandi ari we agomba kwerekwa kwese azavuka nizo taravangiwe Eliya wo muri bibiliya umuzi ndamuzi wamanuye imvura tuzi ko yamaze kumanura imvura yarangiza akavuga ngo niyo muhanuzi usigaye wenyine yavuze ngo niye njenyine usigaye ngo niye njenyine uwo mubavu wo mu Isirayeli usigaye njenyine yaramubwira ngo uvuze gute ati ni ukuri neretswe temora nawe umeze nkanjye yaramubwira ati bamubwire hari ibyo utazi mfite birindwi bitapfukamira bayani ageze munsi y'igiti cy'umurutu yamwitirira gupfa nta muhanuzi n'umwe satani yamaze kubona Imana yaguhaye ukora ibitangaza wamanuye imvura mu rukaka uravangirwa none se pastor Eliya yabivuze nko kwiyemera yishima avuga ati nta n'umwe Imana yamubaje ngo urakora icyaho Eliya we urakora icyaho ngaho arageze ngo avuze ngo nagize ishyaka ry'umurimo w'Imana ko babivuyemo bose bakagwa ngo nibyo usigaye njyenyine bamubajije icyo ari gukora urakora icyaho Eliya avuga ko abantu bose bavuye mu bintu by'Imana baguye ari usigaye dufite abantu bameze batyo kandi dufite umuntu ugenda mu Rwanda cyangwa ku isi akabaze ko abantu bose baguye hasigaye we abasa ntibahari kandi mu ruhande rumwe akabasa kuvuga ukuri ko Eliya ntawe urumeze nkawe ariko ikibazo ibyo utazi bibaho
Nukubwa ngo ikibazo tugira umuntu yatekereza ko ahagarukira n'ubwenge bwe hanze ya ntawundi muntu wani. Imana ntiyatumuhinduka Imana. Imana irakurekuka umuntu, Imana ikawugumana. Imana n'imenya byose ariko umuntu agarukira hafi. Wose so wose kuvangirwa. Reka mujye Petero. Mm-hmm. 13 muri Matayo. Petero uzi ko Yesu yabajije ngo atabantu banyitande. Abantu bose abagishije bose ba Yesu babura igisubizo. Petero aravuga ati mwami ngiye mfite igisubizo cy'icyo bajije. Bari bavuze ngo nakwita Eliya, bari nakwita wa muhanuzi, bari nakwita Yeremiya. Yesu avuga ati n'umunyitande. Babura igisubizo. Petero aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana. Yesu aramubwira ngo ntabwo ari amaraso n'inyama biguhaye guhishurirwa iryo jambo bizatuma uhishura. Si ko yamusubije? Uzasome icyo gice cya 16 muri Matayo. Umurongo waho nko wa 20 urebe ukuntu byagenze. Ngo Petero bageze ku ruhande yagiye guhugura Yesu. Niko handitse. Yagiye guhugura Yesu. Guhugura, kumuhugura. Byanditse Matayo 16:20 ngamujyana ku ruhande yanamuhuguriye mu bantu aramubwira tuzi ko Imana igiye ikoresha ubushize waje ikibazo bose kirabananiye ibyo wabyisubije none rero mu kanya mu bisi kwigisha abantu bashaka gupfira abantu bisi uri kuvuga ngo wongo uzapfa ngo uzuke ati nk'umuntu Imana inyuramo jya uguhugura kandi nyemerere nk'umuntu mukuru biragatsirwa databuja kujya gupfa ibyo kubwira ni byanditse muri Bibiliya ni ubwa mbere mbyumvise oya urasanga ubizi Yesu amubwiye ngo vinyuma yanjye Satani. Vinyuma yanjye Satani. Satani. Ibyo se ntumurize ibyo jambo bafite? Ndarizi. Mwese ari mubwiye, mwese ari Satani. Vinyuma yanjye Satani. Ntiyavuze ngo vinyuma yanjye Petero. Kubera ko yaravuze ati, Petero si we uri kuvuga ibi, ni Satani umunyuzemo. Ariko ibuke ko Petero yabanje kuvuga ibintu bizima. Rikubwira abahanuzi bateze amatwi, birinde. Kuko kora hano ibintu bigasohora ntiwabaye Imana uri umuntu usanzwe wavangirwa isaha ku yindi niyo waba warahanuye ibyo kwande niyo waranyuje abantu mu nyanja itukura niyo warabonye Imana imanuka nta muhanuzi upfa atavangiwe niyo mpamvu uri abantu uzikwiye kwitonda ntibibone ngo birate ngo kuko yahanuye bikemera ngo agire ngo yahindutse Imana Imana yonyine itavangirwa ariko abantu bose umuntu w'umunyantege nke yamenye umuntu ntege nke bigatuma rongira ngo mbwire abantu bose Imana ikoresha bagice bugufi bemere bagirwe inama ese pastor ukuyeho abahanuzi n'abandi bakozi b'Imana ubwo abahanuzi navuze rero ntabwo navuze barya bavuga ngo Imana irampira irantumye cyangwa Imana iravuze oya icyiciro cy'abahanuzi navuze n'abantu bose Imana ikoresha nibo nashatse kuvuga ngo rwose ufite ubutumwa yajyana umuntu wese uvuga butumwa umuririmbyi byeme baba murinde akajya mu gitaramo ati cyagenze neza tubutaha nzazana nzakora iki kiruta bikanga imvura ikaba gataha bikomeye akasigara yumva ikimubayeho bakamubwira ati rwose turagukunda akikiriza abavuga butumwa abanyempano abaririmbyi umuntu wese ufite Imana yamukoresheje mu gihe cyatambutse abazi neza ko iminsi yose idasa ushobora gukorera Imana utakwirindukagwa kandi wari umuntu w'Imana iyo mpamvu rero bibiliya ngo ivuga ngo umuntu wese uhagaze yirindatagwa ushobora kuvuga ubutumwa uri igitangaza umuntu akazarangiza nabi kubera ko ari igihe utekereza kutagwa ariko nta muhanuzi n'umwe ufata avangiye kumwita umuhanuzi ni umuntu Imana akoresheje ibintu bikomeye mu gihe cyashize ariko bitavuze ko ari yabaye Imana ari umuntu wambaye intege nkeya ukeneye kutabarwa n'Imana gusa icyo nashaka kuvuga pastor none nibaza ko gusenga ni imwe mu ntwaro ishobora gufasha umuntu kuba iryo vangirwa binabayeho wenda nkaba byamugarura pastor ukurikije ubutumwa cyangwa se ubutumwa Imana itanga mu bakozi bayo ukikoresha abakozi no gusenga byahurira he gusenga yego ubundi gusenga byonyine gusenga no kuvuga ko abantu bose babaye intwari mu mwuka umuntu wese uzi wabaye muri bitumbye twikwa dukoresheje bibiliya nta muntu umwe ushobora kuba intwari atajya asenga nta muntu n'umwe ushobora kuba ushobora kunezeza Imana ushobora kugera kugera ku ntego y'umuhamagaro we atajya asenga nimbe ngo uhereye kuri Abeli ukajya kuri Aburahamu ukajya kuri Enoki ukajya kuri Noa
kajya kuri abo bahanuzi ba kera ba Eliya ba Elisa kajya kuri ba Papa no kuri Yesu ubwe yayahoragamo kuki rero basengaga ka Yesu umunyembaraga gusenga bisobanura no guca bugufi imbere y'Imana ko yemeye Imana Yesu ntacyo nishoboreye ariko umuntu udasenga kudasenga bisobanura ubwibone ubwo n'icyo cyaza kuvuga niyo umuntu yari gukora ibintu adasenga umuntu ashobora gukora ibintu byinshi adasenga ntanasenya agakora ariko iyo udasenga uba ugaragara yuko Imana utayemera ko murembye yavuze ngo abanga Imana ntibayisenge bazapfa bikwibukwa kuvuga rero gusenga ni ikintu cyerekana ko uri umuntu uha Imana icyubahiro kandi ugaca bugufi imbere yayo niyo waba ushoboye ubukeneye kubwira Imana ngo Mana bye kunyitirirwa kugira ngo ibyo byabaye Imana icyoro kiri cy'Imana iyo rero wanze gusenga bikugarukaho ukavuga uti ninjye wabikoze ni imbaraga zanjye n'amaboko yanjye mpamvu Yesu yajyaga yirirwa yigisha nijoro akarara kwa papa we asenga ngo abone imbaraga zo gukoresha ku munsi ukurikira gusenga rero ni uguca bugufi kandi nta kibazo gituma gusenga ari ngombwa ubundi gusenga ntabwo byari ngombwa iyo udakora icyaha tamutwe kujya dusenga gusenga ntabwo byari ngombwa mbese muri Edeni Adamu yajyaga asenga atarakora icyaha mbere yuko akora icyaha ntiyasenga kuko Imana yabanaga nawe w'abantu mbese kuko ubu ngubu impamvu dusenga nuko Imana zitari kwiba mbese mu ijuru bazasenga